Bana ba. Asa mbuka u. Na kuja umbi. Asa ndari kono ni kose ni. Ye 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 ye. Mihangane mwabana mwumvumye kugira gahinda. Umva rero. Ubukuntu naba naramenyenye na mama wanyu rero buriye. Hari igihe cya saa yine saa mu gitondo. Njya ku isoko. Nuko ngeze mu muhanda hafi y'ikiraro gihari mbona umuntu aryamye mu muhanda. Umuhanda aryamye. Arimo araniha ataka cyane. Ubwo rero nibwo nagiye musatira nsanga aracyahumeka nyine. Ndamufata ndamwegura ndamusindagiza. Ariko ubwo hagataho nta n'ikintu n'iki yarasigaranye yotse umwenda yari yambaye. Ubwo rero namusindagije tukagenda tugera n'iwanjye. Bigeze mu gihe cya saa kumi barahwereye. Arahwera. Ubwo ndavuza hashize nk'amezi naravuje by'ubusa hashize nk'amezi nk'atanu nibwo yaje kuzanza mukagira agatege aza kumbwira ko atashye agiye kureba abana be. Agezeyo rero nibwo yaje kumpamagara ambwira ko abana be yababuze. Ati umutwe arahangayika agera nubwo yenda kwiyahura. Niba ndiyo tuguma hano hafi mama ntaba agize ikibazo gikomeye. Mubyihorerewe byose bibaye ni kubera njyewe uburyo mama yarazanye ubwuzu aje kudusuhuza. Mana we wamfashije ryarimwe ko kumama agakira wenda niyo bampana ariko mama akakira. Muhumure bana banjye mwikomeza kwishinja ibyaha kuko ikiruta byose rero buriya ni uko abakunda kurenza uko mubizi. Afande mwaramutse. Mwaramutse neza. Niko se wa mugabo ugarutse hano ukora iki? Nje gusura ya mfungwa hano yitwa Mukamana. Ubundi ntabwo ujya wumva hano gusura imfungwa basura ku cya nyuma cy'ukwezi ku cya mbere cy'ukwezi. Ariko afande gusa nambabariye nkamusura kuko nshaka kuvugana nawe. Oya ujye wumva rero ugari uzi butaha byagenze gute. Ariko mwana yanjye uriya se wamubura agasanga ngo ni kamiri koko ubagarutse hano kumara iki? Afande kose wambabariye ko kakano nari nkazanye. Asa mbukawu ntabwo ujya wumva. Afande ariko ni kose ni kandi ntabwo abantu nkamwe bajya bumva. Ni nkamwe mukoresha amakosa umuntu ubwo urajya nzajya gufungwa hejuru y'abantu batumva nkabo. Ariko mwangirira impuhwe rwose nkavugana nawe rwose. Genda ntabwo hano byemewe kandi nizere ko wumvishe ujya wumva cyangwa nawe ushaka ko mukiri. Ariko oya ushobora kumukingura hariya nawe ugasanga izindi mfungwa. Oya ariko rero hari icyo nashaka kumubwira. Takataka umenye yuko ba bana baje icyo naje kumubwira. Ye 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 ye
yagarutse mukamana ndumunya mahiri cha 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 uburuhome nawe ngiye kurasohokaho mukamana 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 uburuhome ndusohotsemo kuba abana baragarutse cyangwa ni inzozi se cyangwa yavugaga ibintu biri ukuri mana yanjye we abana ubu ndatashe kijye wamenye isohotsemo neza pe kuba abana baragarutse mukamana ndumunyamahirwe kigikome ngiye kugisohokamo mana yanjye we gisohotsemo pe ndagucitse wagihome we David Amina bana ba ye ona bari mu muzanza mu tereka nge kure Urakize muno reka tuwutwicire gatoya tuwutwicire mama humura bana murakoze gutabara ubuzima bwanjye mama humura reka kurira ubu ngiye kuzakora uko nshoboye ngiye kuzakurwanirira humura ntuzongera kureba ukundi mama namarira ibyishimo bana wanjye ndabinginze ubu tugomba gukora tutikoresheje kugira ngo turebe ko twasubiza icyubahiro papa wanyu humura mama humura kuwa mbere nshaka kuzasubira mu kazi nkajya gusimbura papa Kamili yabishaka atabishaka ngomba gusimbura nkajya mu mwanya wa papa uko byagenda kose mari namfashe njyana kuri toilette Amina none se kumvuze ko nzasubira mu kazi njye gusimbura papa abona mama arasuherewe ibi ni ibiki ariko musaza wanjye ntugakabye buriya nuko ashaka kujya kuri tuwarete aha ntawamenye kuki dusubira inyuma kandi utagiye kuruza nagira ngo twibete bariya abantu muvandi Umuhungu wanjye atangiye kuntera ubwoba ngo ashaka kujya ku kazi gukorana na Kamili ngo nuko ari mu migabane ya se mama Devi tuza nkubwire ahubwo umuhungu wawe ni umugabo pe urabona atari umugabo umuntu ushaka kugira ngo asimbure se none uragira ngo iyo gukurikirana imitungo ya se ntiri kuribwa n'abandi reka tuza akurwanirire de Maria none Kamili yazanye ikintu umwana nk'uko yishe papa we koko mama Devi uza ahubwo nibwo buryo bwiza ugiye kuzamenya urupfu rwase nibwo uzamenya makuru neza ukabona uko ukurikirana urupfu rwase uko byagenze Marita we reka mpe kubyemera ariko nyagasone simbizi oya tuza nibwo buryo koko
asywe isosi yanjye ikomeje kugwa mishije ubunyiniri yanjye agera yo mu police ngo mbuze kwivuganira na Mukamana kwe Amina zanga dutebe hano maze bwira na musaza wawe muze twicara hano tune tuganire maze rero umwana wanjye ako kazi uzagenda ugakora ndakwemereye ariko ikintu ngusabye uzitondera umuntu kandi humura mama Kamiri rwose ntacyo azantwara kandi nzagerageza nubahiriza inama zose mpaye kandi pe nananye mama n'umwana Ibinda bangombwa tuzitabaza inkiko mburana n'imigabane ya data. Hey, Kamiri. Ya. Rana squari, mese Michel. Squari. Hase uhugiye mu cyuko nta cyikubona. Oya byihorere, byihorere ahubwo ubunanje kukureba. Nuborose, nanje kukureba. Ngize amahirwe ariko nyine duhuriye mu nzira. Hase buri ashahugira ngo kuzi wa byari kunyorohera. Ubu n'umugore wa yavuye ku kazi. Kandi shanje mbo niyo muri kumwe nyine mu amumeze ukuntu wagira ngo mwashakanye jo. Ntabwo nshaka ko umugore wawe atwumvira amabanga kareka aya ntabwo akabya umugore wawe ubusaga mwateruranye shushu sheri mama mumunyo mwamwe uri butuko niko kuva kugenda ariko se nubuho ntabwo ari ubuhoro none ntabwo uziko abana bawe wa mugore bacumbitsi wawe bariye bacumbitsi wawe bara Mukamana shabash Ubu barahari rwose. Okay, Imana ishimwe aho. Isigezwe mu shoshori bw'ijo. Yo yabaza. Se twabuze tuzi ko imbwa zabari. Kame. Kandi utishimye. Ubisa urakara. Ntabwo ishimye ko abana babonetse. Tansubize. Kiyore shaburiya. Ntabwo ubizi uriya mba nataye umutwe ngo wateye umutwe ibiki ntazi ushaka kuvuga aho se ntabwo unishimiye yuko intama zabonetse zizarazimiye akaba mugani ariko swari kuri wabaye ute ubu ntabwo ujya umenya kuko ushaka ubutunzi bimera abashaka reka nkubwire nawe winjiye mu mbwa dutunze muri uyu mudugudu Tanya no kunukase. Agenda.